radio BBC gahuza bbci gahuzamiryango irondere kuri metero 19 25 3 n 4 ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbci gahuza cumi n'igice ku isaha mpuzamahanga ya jemute isaha cumi na zibiri n'igice mu rwanda no mu burundi muri kumwe na florentine kwizera ndabaramukije mwese kandi ndabahaye ikaze abakunzi ba bibisi gahuzamiryango izi ni zimwe mu ngingo zigize ikiganiro cacu cyo kuri uyu wa gatanu itariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa gatatu muri bibiri na mirongo ibiri na kabiri leta zunze umwe za amerika ziranegura ibihugu vya afrika ngo bitavugaho bihagaze ku ntambara yo muri Ukraine. tanzaniya igira ikwiza umwaka iramutswa samiya suluhu Hassan yabaye umuperezida wa mbere w'umugore ayoboye ico gihugu sentare mu imanza mu rwanda yagumijeho igihano caricar hawe de done n'iyo senga bataziracuma hassan kubera ivyaha birimwo umuga umwuga w'itangazamakuru muri kenya abamuka ku barundi bagiyeyo bisumamwo ku ntwaro ya gikoroni bahanzwe no kutagira ibibaranga kuko batigeze baronka ubwene muri ibyo harimo uburenganzira ku butunzi bw'ingo zabo ikete cyo kumirika ishyamba ni umugore cyose kugira ngo akubwire genda tutagushaka turusheho kugenda twararongowe ko twemeye kugira ngo tubera n'abagore batambuke tugira. murumva ingena bamerewe muri iki kiganiro tubafitiye na baza muganga iki kiganiro gihagarikiwe na nkuru imbere yo kujya ku idoniyidomubanze mutega amatwi amakuru yo hirya no hino ku isi avuga hano kuri bibisi mushikirizwa na Feranga kwayo umukuru w'uburusiya vladimir putin yagejeje ijambo ku isinzi ry'abantu bari buzuye ikibuga kiberamo imikino cy'i ki Moscow igihe bizihizaga kuri y'imyaka umunani ishize uburusiya byigigaruriye Crimea perezida Putin yashimiye abasirikare bagiye kurwana muri Ukraine anongera gushimangira ko intambara uburusiya bwashoje muri Ukraine ari yo kuramira abavuga ururimi rw'ikirusiya bugarijwe na jenoside ubwo isinzi ry'abantu ryari kuzamura amabere ndera abandi baririmba indirimbo zigikira igihugu cyabo televiziyo y'igihugu ariko yahagaritse kwerekana iryo jambo rigeze hagati maze itangira gushyiramo indirimbo zo gukundisha abaturage igihugu cyabo ariko kremlin yaje kuvuga yuko cyari ikibazo cy'ubuhinga ikigo cya gisirikare cyo mu majyepfo y'umugi wa mikorayive muri Ukraine cyarashwe ibisasu bigera kuri bibiri bya misire hari amakuru yabanje kuvuga yuko abantu barenga mirongo ine bahitanywe n'ibyo bisasu icyo kigo cyakoreshwaga mu gutoza abasirikare baho bagerageje gukumira ingabo z'uburusiya zari zivuye mu nyanja y'umukara bita black Sea mu muji wa kabiri wa krakive uri mu burasirazubu bwa Ukraine abategetsi baho bo baravuga yuko inyubako ya kaminuza n'andi mazu atuyemo abaturage byagabweho ja ibisasu bya misiri mu gitondo ibyo bisasu by'abarusiya ngo byishe umuntu umwe retsa abandi cumi n'umwe naho mu mujyi wa ruvuye uri hafi y'umupaka wa polonye ni ukuvuga mu burengerazuba bwa ukreine uburusiya bwarashe ibisasu byinshi bya misire ku kibuga cy'indege cyaho umuturage waho ariko aravuga yuko ngo bitabateye ubwobatwumvise indege zica hejuru twumvise n'inzogera zitabaza twagabishijwe ariko ntabwo dufite ubwoba kandi nta n'ubwo twihishe kuko ntacyo dutinya tubyuka mu gitondo tugasenga maze tukajya ku kazi umukuru w'ubushinwa shi Jinping yabwiye mugenzi we w'amerika joe biden ko ubushinwa n'amerika bafite uruhare mu kugarura amahoro mu ntambara ibera muri ikirere nk'uko byavuzwe n'igitangazamakuru cya leta y'ubushinwa bwa na jimping ngo yabwiye biden yuko nta n'umwe ufite inyungu muri iriya ntambara ntibiramenyekana ariko ibyo biden yabwiye jimping mu biganiro bagiranye ku buhinga bwa video linke uyu munsi kuwa gatanu icyo kiganiro ngo cyamaze nk'amasaha abiri nubwo ariko jimping asaba amahoro ubushinwa bwanze kwamagana uburusiya bwanga ndetse no kwifatanya n'ibihano byafatiwe moscow beijing yanagabishije ko izarengera inyungu zayo n'iziramuka zihungabanijwe n'ibyemeza amerika yafatiye uburusiya ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu burusiya ryananiwe guhagarika icyemezo cyo kubuza uburusiya kwitabira imikino ya nyuma yo guhatanira igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru kizabera muri katari mu kwezi kwa cmikumwe k'uyu mwaka urukiko ruca imanza zijyanye n'iby'imikino rwanze ubusabe bw'uburusiya bwo guhagarika icyemezo cyafashwe n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi fifa ariko urwo rukiko ntiruraca urubanza ku byerekeranye n'amategeko kuri icyo cyemezo mu cyumweru gitaha uburusiya bwari kuzahura na polonye mu mukino wa kimwe cya kabiri polonye ariko ikaba yari yaramaze kuvuga yuko n'ubundi itazitabira uwo mukino mukomeje kumva iyi nsangiriro ya bibisi gahuzamiryango ikigo cy'igihugu kijejwe kurwanya abanyuruza umutungo w'igihugu muri nigeria cyaraye gitaye muri yombi uwahoze ari umukuru w'intara w'intaraya anambara amaze igihe gito ahererekanyije n’uwamusimbuye mu mabanga ye willi o yafatiwe ejo nijoro ku kibuga cy'indege kiragose agiye kurira indege ijya muri amerika biravugwa yuko ngo yari ahunze ni nkuru ya kirisi ewoko mugezwaho na yivete kabatisi abakozi b'urwego rushinzwe gukurikirana ibyaha bishamikiye ku bukungu bafashe willi obeyanu ubwo yiteguraga kurira indege ijya muri leta zunze ubumwe za Amerika nyuma y'amasaha gusa asoje mandazi ebyiri nk'umuyobozi wa leta ya anambra umuvugizi w'urwego rwa nigeria rushinzwe gukurikirana ibyaha bijyanye n'ubukungu Wilson uwujarane yabwiye bibisi ko bwana obeyanu ubu afitwe n'urwego rushinzwe kurwanya ruswa kugira ngo agire ibyo abazwa cyakora yanze gusobanira ibyo uwo mugabo wari umuyobozi wa leta ariho akorwaho iperereza ejo ku wa kane nibwo yahererekanije ububasha na guverineri uherutse gutorwa mu bihe byashize abayobozi benshi baza leta batawe muri yombi nyuma gato yo kuva ku mirimo yabo bagakurikiranwaho ibyaha byo kunyereza umutungo ndetse no guhishira amafaranga afite inkomoko mbi reka ndaangirize kuri nkuru y'abanki nyafurika ivuga yuko ifite umugambi wo gukusanya amadorari ya amerika agera kuri miliyaridi imwe yo gufasha mu buhinzi no kurinda umugabane w afurika kugira ngo utazahura n'ikibazo cy'ibiribwa bibura kubera intambara uburusiya burwanira muri ukreine ibyo bihugu byombi bifite uruhare runini mu kugurisha ingano n'ibigori mu bihugu bya afurika umuryango wabibumbye uvuga yuko ibihugu bya afurika bigera kuri bitanu bikura ibirenge cyakabiri kabiri cy'ingano muri ibyo bihugu bya ukreine n'uburusiya ibihugu bya Somalia ben misiri na sudani ni byo biri kwisonga isonga bankinyafurika ifite impungenge z'uko ibura ry'ibiribwa di rizahuhura ikibazo cyari gisanzweho cy'ibiribwa muri afurika ndetse rikanahungabanya ibiciro BBC <music> intere ikiganiro cyacu mu buryo burambuye ku makuru yerekeye ikirere userukira leta zunze ubumwe za amerika mu mwishyirahamwe mpuzamakungu onurinda thomas greenfield yabwiye bibisi yuko ibihugu bya afurika bidakwiye kuguma biterekana aho bihagaze ku ntambara iri muri ikirere ibihugu bya afurika byiharije icaca kabiri c'amajwi atatoye ego c oya ku ngingo iheruka y'inama nkuru y'umutekano yiyamiriza intambara yo muri ikirere yavuganye n'umunyamakuru wa BBC ku mugabane wa afurika andi muri iyi nkuru mushikirizwa na victoria uwo Nkunda ambasaderi thomas Greenfield yavuze ko yatari intambara y'ubutita yavuze kandi ko ari nta guhiganwa guhari hagati y'ibihugu by'uburayi n'uburusiya asubiza ku cyemezo giherutse gufatwa n'inama rusange y'umuryango w'abibumbye cyo kwamagana intambara no gusaba ko abasirikare b'uburusiya bava muri ukraine ambasaderi thomas greenfield yavuze ko ibihugu byinshi byabonye ko kwifata ari kimwe no kugira uruhande bibogamiye yavuze ko muri icyo kibazo bidashoboka ko hari uruhande rudafite aho rubogamiye ibihugu 17 bya bji afurika byahisemo kwifata ibindi umunani ntibyatoye ambasaderi thomas grenfield yavuze ko amerika irimo gufasha mu kubona amasoko y'ibicuruzwa bitumizwa mu burusiya yanavuze kandi ko amerika izashyigikira afurika y'epfo mu gikorwa cyo kumvikanisha uburusiya na ukraine inkuru ya ansoy mu mpera z'iyindwi muri tanzaniya buzoba bubaye umwaka urangiye baronse umukuru w'igihugu mushasha samia suluhu hassan yabaye umukenyezi wa mbere ayoboye ico gihugu samia suluhu hassan yarahiye muri ayo mabanga mu gihe c'ikiza ca coronavirus hari mu kwezi kwa gatatu uwo yari abereye icegera john magufuli yitavye imana giturumbuka mu ntango z'ayo mabanga yumvikanye avuga yuko atakwaha n'imbavu hagati yiwe na perezida magufuri ko bombi bari umuntu umwe ariko ibikorwa byiwe byerekanye ibihushanyo salo mu kikeke yicaranye nawe asubiza amaso inyuma ku meza icumi n'abiri amaze ku ntebe y'umukuru w'igihugu muri iyi nkuru mushikirizwa na yivete kabatisi nubwo ubu ari we munyapolitike w'umugore wenyine uyobora igihugu muri afurika ashaka kwitirirwa umwanya afite ahubwo yifuza guhamagarwa izina rye risanzwe samiya cyangwa mama samiya nk'uko we akunze kubivuga kuba yarazwi igihugu nyuma ya magufuri wakemangaga cyane ibya kovide miliyoni magana atandatu z'amadolari yahawe n'ikigega mpuzamahanga cy'ubukungu yazishoye mu kuzahura ubuvuzi mu bice by'icyaro kubaka ibigo nderabuzima ndetse no guha imbaraga uburyo bwo gutanga amazi meza uwo mugore w'imyaka mirongo itandatu n'ibiri yemeza ko ikintu yabashije kugeraho gikomeye muri aya mezi cumi n'abiri ari ukubungabunga amahoro umutekano ndetse n'umutuzo w'icyo gihugu cyo mu burasirazuba bwa afurika tukiri kuri ibyo igihe gitamaze ku butegetsi cyatokojwe gato n'itabwa muri yombi ry'utavuga rumwe n'ubutegetsi Freeman bowe mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize ariko irekurwa ry'uwo mugabo mu ntangiriro z'uku kwezi ni uguhindukira gukomeye ndetse byafashwe nk'ikimenyetso cy'uko guverinoma ishobora kuba igiye kwemerera abatavuga rumwe nayo gukorera mu bwisanzure burushijeho madamu samira suhuruna ashimangira ko yageze ku bikomeye mu mwaka amaze ku butegetsi inkuru ya sarumukeke tujye mu rwanda sentare isubiramo y'icyo gihugu yagumijeho igipfungo cy'imyaka indwi itari cyahawe umunyamakuru dodone niyo nsenga yamenyekanye cyane ku mazina ya cumahasana umucamanza yavuze yuko niyo nsenga atagaragaje amakosa yoba yarakozwe na sentare nkuru yari yamuhamije gufungwa imyaka indwi gusa nk'uko byari byasabwe n'ubushikiriza amanza umucamanza yavuze yuko cuma atagomba kubazwa ivyaha vyo gukoza isoni inzego za leta yari yahamijwe na sentare nkuru kuko kitari mu mategeko ahanwa mu rwanda ivyaha vyahamye cuma hassani birimwo kwiyitirira umwuga w'itangazamakuru no gukoresha inyandiko mpimbano reka iyi nkuru twibaze mugenzi wacu jean claude mwambutsa ni icyemezo cyasomwe uregwa ndetse n'ubwunganizi bwe mu mategeko batari mu cyumba cy'urukiko atangaza umwanzuro w'urukiko umucamanza yateye utwatsi imvugo yuregwa ko yahamijwe ibyaha hashingiwe ku byemezo by'urwego rutazwi n'amategeko mwiburana niyose ngaho avuze ko hashingiwe ku rwego rw'abanyamakuru bigenzura rwanda media komisiyonu rmc kandi rutewe n'amategeko uru rwego ngo rwemeje ko rutazi niyo nsenga nk'umunyamakuru wemerewe gukorera uyu mwuga mu rwanda mu gihe uregwa we asanga atari uru rwego rutuma umunyamakuru aba we umucamanza nawe yavuze ko rms atariyo ituma umunyamakuru aba we ariko ngo niyo ifite ububasha bwo kumwemerera gukorera mu rwanda umunyamakuru niyo nsenga ngiye zoneye icyuma yihamijwe kandi gukoresha inyandiko mpimbano iki cyaha gishingiye ku ikarita yerekanaga ubwo yafatwaga yakozwe na ishema TV ubushinjacyaha bwavuze ko iyi karita agomba kuba yaratanzwe ni urwego rw'abanyamakuru bigenzura rubifitiye ububasha ubwo urukiko rukuru rwamuhamyaga ibyaha ndetse rugategeka ko afatwa wa rwemeje ko mu byo aregwa harimo no gukoza isoni inzego za leta iki cyaha yagihamijwe nyamara kitari mu mategeko y'u rwanda urukiko rw'ubujurire rwavuze ko nta muntu ushobora guhanirwa ibitari bigize icyaha ubwo byakorwaga ruvuga ko rukivanye ku rutonde rwibyuregwa agomba kuryozwa mu ntangiri z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka ushize ni bwo cyuma yakatiwe igifungo cy'imyaka irindwi ndetse urukiko rukuru rutegeka ko ahita afungwa icyo gihe ubushinjacyaha bwavuze ko bwangaga ko yakomeza kuyobya abanyagihugu mu biganiro yatangaga kuri televiziyo ishema ikoresha umurongo wa yutube uyu munyamakuru yatawe muri yombi mu ntangiriro z'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri ubwo yakurikiranaga gahunda yaguma mu rugo yari yatangajwe mu gihugu cyose ngo yaje gushyamirana n'inzego z'umutekano ndetse aza no gutabwa muri yombi gusa urukiko rw'ibanze rwa rwamuha naguha icyaha dutegeka ko arekurwa nyuma y'amezi cumi na kumwe yari ashize afunze uyu mwanzuro ariko ntiwashimishije ubushinjacyaha bwahise bwiyambaza urukiko rukuru rwaje kongera kumuhamya ibi byaha ubushinjacyaha buvuga ko n'iyo nsenga afunzwe kubera ibyaha yahamijwe n'urukiko ariko hari abandi bakomeje kuvuga ko ifungwa rye rishobora kuba rifite imisano n'umwuga yakoraga televiziyo ye yayishema ndetse nawe ubwe bakunze gutungwa agatoki ko bashyira imbere ibiganiro bigamije gusabye ubutegetsi no kubiba amacakubiri jean claude mwambutsa bibisigaza miryango i kigali turacari ku makuru yo mu rwanda ubutegetsi bw'icyo gihugu bwatanze itegeko ribuza abayisilamu gukoresha ibyuma ndangururamajwi bahamagara abayisilamu kujya mu isengesho ryo mu gatondo kubera ko bibangamiye abatari abayisilamu badakeneye kujya muri iryo sengesho iki cyemezo cyavuye mu nama hagati y'abaserukira inzego z'umutekano n'iz'ubutegetsi bwite bwa leta kikaba kije gushyira mu ngiro itegeko ryari riri hasanzwe ribuza abo bose bavuze urusaku saku rushika ku rugero rushobora kubangamira abandi bari hafi ku baisilamu rero uretse umuhamagaro wo mu gatondo ayandi masengesho y'umunsi azohamagazwa umuzidaro nk'uko bisanzwe navuganye na sheh suleiman mbarushimana umujanama w'ubuyobozi bukuru bw'abaisilamu mu rwanda ndamubaza uko mu gitondo noneho bagiye kuzohora babigenza hazajya hakoreshwa gusa uriya ukora umuhamagaro twita mu izina rya birari adakoresheje mikoro agakora uriya muhamagaro ubundi uriya muhamagaro mu by'ukuri ni umwe mu gice kiba kigize iryasengesho intangiriro yaryo tuba tugiye gukora ari nayo mpamvu uba ugomba kubaho mbere y'uko iswara itangira kubera ko ariyi ibwiriza mufi yatanze rigatangarizwa bayimamu bayobora imisigiti yose yo mu rwanda ko baba bagendera kuri ino bwiriza kugira ngo tujye mu gushyira mu bikorwa uriya mwanzuro wavuye muri riya nama yari yahuje abayobozi b'inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta n'abayoboye inzego zishinzwe umutekano bikaba bigomba koherezwa gutyo hari ingaruka mubona bishobora kugira guhagarika gukoresha indangururamaji k'urujya muh amagaro wo mu bucagucaku zirahari kuko abayoboke b'idini ya isilamu mu rwanda nk'abari bamenyereye muri rusange twese ko uri a muh amagaro ari umwe mubigize

mera kwabo nomu gushyira mubikorwa kwemera kwabanga miwe hangira ngu baratahura kuko mwavuze na mwebwe ko babujije gukoresha indangururamajri mu gatondo gusa yego ni nayo mpamvu natwe twavuze duti bitewe n'uko ubuyobozi bwacu bwabiganiriyeho n'ubuyobozi bw'inzego z'ubuyobozi bikarebwa bikaba kandi ibibivuga ngo hari ingingo y'itegeko n'ubundi rebana nk'uko napolisi yarabigaragaje ko urusaku rutemewe hari uburyo bwose rwakoreshwamo bigize uho bibangamira naho byaturuka hose getekorirabibuza uumurongo wo kubibuza ukaba ureba buri wese niyo yaba ri irindi dini atariy isilamu gusa ni bariindi idini rya ryo ryose uomwanzuro ufatwa bireba gusa mu gitondo andi masaha asanzwe kuko nta biba biri mu ijwi ritanafite n'abenshi banaryumva ibyo rero byatumye turi nk'ubuyobozi bwa isilamu tuvuga ngo ni ukubyakira tukabanganira kuko no mu myemerere yacu n'idini habamo kumvira ubuyobozi no kubaha icyemezo kiba gifashwe n'ubuyobozi iyo bigaragara yuko gifitiye inyungu rusange z'abatuye icyo gihugu mwibaza ko mushobora kubiganira n'ubushikiranganj jibujejwe intwaro mu gihugu minaloke iby'ukuri twari twabigerageje kubikora ariko yaba ari ku rwego rwa minaloke yaba ari no ku rwego rw'inzego zishinzwe umutekano polisi y'u rwanda bose baravuze bati ikigaragara ku busabe bw'abantu hirya n'ibintu batandukanye bagaragaje ko hari aho babangamirwa naywa muhamagaro cyane cyane waba mu gitondo hafata umwanzuro uko uwo muhamagaro ukoreshejwe ibyuma ndangurramajwi wahagarara gukoreshwa hagasigara koresha uburyo butari ubwo ukoresha neza ibiriya byuma by'amajwi ndangururamajwi tugize amahirwe rero abagaragaje ko bibabangamiye bakazavuga bikavaho bigasigara ntabwo bikibangamiye icyibazo cyacu gikomeye ni uko yazana yasubiraho abahimana ubwo bazishima ubwo bazatekana n'ubwo bazumva baryohewe n'ubwo bazumva umutima wabutuje sheya sulaiman mbarushimana umujyanama w'umuyobozi mukuru w'abayisilamu mu rwanda BBC gahuza gahuzamiryango tugendwe ku isaha imwe buri minota cumi n'umwe mu rwanda no mu burundi gahuza gahuzamiryango igoma ni kuri fM mirongo cyenda na gatatu n'ibice umunani reka noneho tuje muri kenya ku kibazo c'abanyagihugu bakomoka mu burundi batagira yo bacira nayo bamira kubera kutagira ubwene gihugu mu gihugu barimwo ca kenya abanyagihugu bakaba bamaza imyaka irenga mirongo itandatu ba mu karere ka kware mu bumanuko bwa kenya ariko nta vyangombwa vya kenya bagira nta n'ivyangombwa vy'uburundi bafise abakuze bagiye bakiri abana bajanye n'abavyeyi babo bagiye gukora mu mirima y'ingatane canke imirwerwe mu kinyarwanda abandi bazi kw'ikambaburaya hakaba rero n'aba bakomokako bavuga yuko badafise uburenganzira bungana n'abandi banyagihugu ba kenya nubwo nabo nyene bibona yuko ari abanyakenya kugeza ubu babuze ubarenganura mugenzi wacu siriake muhawe nayo aheruka kubagendera bamusobanurira uko babayeho izina rya nitwa mbonifasi ntigihezwa twapfuye mu burundi mu mirongo itanu jena jyenda Mutoya mu burundi aho aho yavuye ku musozi gitamo komine mu bugora arondesema kayanza porovensi ngorozi aba ni bamwe mu barundi baba ko mu mpanuka bwa kenya hari n'abacibuka aho baturuka mu burundi tumerewe neza amazina yanjye ni gireci wodeda isoko ku ruhange yitwaga simoni iruhezwa yaturukaga ahantu hitwa n'umvaga bavuga ngo ni mu gatoki abo bahumure n'ababamuka ko abazwi gushyikubu barenga igihumbi benshi bubakanye n'abanyakenya ariko ubu inyuma y'imyaka irenga mirongo itandatu bari muri icyo gihugu nta byangombwa bafise ikintu cyose gikenera icangombwa bacandikisha kubo bubakanye nkanza rubaraye usufu nta kintu na kimwe kimwanditse ko aho baduhereye amashyamba ngo tuyapime naho umugore mugore niwe wapimye ibintu byose byanditse ku mugore hariho nk'umuntu wanyoherereje amashiringi yazima umugore atuma umwana agenda ayavane ku kwe kuko nta gicamurisha mfite ubwo kutagira ibibaranga ngo bituma bakengererwa mu miryango ikete cyo kumirika ishyamba ni umugore cyangwa kugira ngo akubwire genda ntitagushaka urusheho kugenda tubararongo twemereye kugira ngo tubera n'abagore batambuke tugira. hari n'abasangwa bikikamukiza bakabiba ibyabo nk'amatongo yicaye ubona umupaka hajyaga hahagaze bajya bakenyeye bigashikariye ku mwishyu ku bitoki yapimye kuri iyi akanyayanganyaga izina ry'iwanjye ni umutaji rero si niwo mushobora kuva kuri uwo munazi kumanuka guca reka mwurya kumanuka kariya kumanuka gushyiga hepfo yagurira mu yindi ahangaha hose ni iwanjye n'ubu ngubu njyewe njyewe nka mahinga ariko umwanya wose bashobora kuza akahazikira hari mbere ngo n'abagore babiba abana bakabahindurira n'amazina nk'uko bivugwa na simoni bagemura kivumu yamuka muri komine gishubi mu ntara ya mine, gishu, bimunara, gitega umugore wanje wa yahinduye ya amazina y'abana banje abita amazina y'umuntu yapfuye n'i karatasi ndazifise hano n'ise hano wibaza um ko arikubekeyabigize nisababu ntagira igitamburisho kuko no kuza kuwandikisha nta kwigitambura ishyoki yindi ngorane ihari niy'amashuri abana b'amuka ku babyeyi umwe muri bo ari umurundi ntibaza ngo bige bashe kure kuko umwe mu babyeyi yatagira ibimuranga benshi bataha abahindije amashuri yisumbuye ariko hari n'abandi baca bahitamwo kutirirwa banabandanya kwiga nka nayisenga fidele ngiye ku ishuri hagedze igihe abandi babasaba ibyangombwa ntikebe nogikura binataye ko abavyeyi nari mfise ngo noza kugisaba na ndabona ati ni imbere ntaho ndi ko ndaja kubera nta ca ngombwa ibibazo vyinshi abarundi ba mu karere kakware bafise bifitaniye isano no kubura ibibaranga bakaba batera kamo leta ya kenya kubaha ubwene gihugu arakoze siriyake muhawe nayorekunaho duha ijambo ivete kabatesi mu kiganiro waza muganga yobabarije ku ndwara z'amenyo nwiriweho neza mu mpera z'iki cyumweru tariki ya makumyabiri z’uku kwezi ni umunsi mpuzamahanga wo kwita ku buzima bw'amenyo no mu kanwa twegereye muganga jose uwa mariya atubwira indwara zikunze kuhibasira n'uburyo umuntu yazirinda ku indwara ndwara twazigabanyamo ibice bibiri hari indwara z'amenyo ukwayo hari n'indwara z'ishinya n'izindi nyama zo mu kanwa cyane cyane ko hariba bari n'ibice byoroshye ndabona indwara z'amenyo rero tuzigarutseho ku giti cyazo ikunze kugaragara cyane ni indwara yitwa impungu y'amenyo ariyo bita kari dentera naho izindi ndwara zifata amenyo zo ntabwo zifata cyane urebye wenda ntange nk'urugero wenda nk’impingikirane cyangwa aya menyo yamuzitsa aherayo ntabwo ari kuri rusange nta n'ubwo ari buri bose bayigira ibindi bibari indwara wenda za nomari ubusembwa zijyanye na bene ibyo ngibyo ariko indwara yibasira abanika n'abazonga kandi dusaba ko bakwihutira kumenya ku gihe ni indwara y'impungo y'amenyo iyo bita karitantene ku zindi ndwara rero ku cya kabiri cy'indwara zo mu kanwa iyi ndwara nanone ikunze kwigaragaza ni indwara bita gengivide mu kinyarwanda benshi njya numva bayita ifumbi ni indwara igaragara cyane igaragazwa ahanini no gucira amaraso ni kwitangira kandi na yiyikuze itera izindi ngaruka nyinshi n'izindi nyine zijyanye n'izo nyama zo mu kanwa zishobora kugaragara nk'indwara z'ururimi nk'indwara za kanseri izo ni indwara nke cyane dushobora no kumara umwaka tutarabona cyangwa akenshi zikaza zifite ubundi burwayi zishamikiyeho ingaruka z'izo ndwara akenshi ziba ari nk'izihe nk'indwara y'impungu y'amenyo ni indwara nyine amenyo arwara agatoboka kugeza igihe azasigararamo nk'umuzi wonyine cyangwa hari n'abo byimara ariko iyi ndwara igaragazwa cyane cyane n'ububabare noneho ya yo kwishinya nayo uko amaraso aza ukabona biroroshye ni ukwishinya igenda yiyomora ku menyo hafatayo ibintu kugeza igihe amenyo byose birangiza amenyo akutse ugasigara nta menyo ufite noneho ya yindi yo kubera ko ibigendana n'amaraso ishobora no gutuma wandura izindi ndwara zandurira mu maraso niyo y'impungo y'amenyo nayo iyo bigeze hasi mu ishinya urumva biba yatangiye kwinjira mu magufa mu mitsi nayo ishobora kugukurura ubundi burwayi burimo ndetse n'uburwayi bukomeye muga ese izo ndwara zishobora kwirindwa ikizitera iyo umaze kukimenya ushobora kukirinda wenda tuvuge nk'indwara y'impungu y'amenyo iterwa nuko wenda tuvuge wariye ibiryo cyane cyane birimo isukari nayo ikomeye ntinyira ibintu bine kugira ngo iryinyo rigere ubwo ricukuka uba wariye ibiryo birimo ibintu by'amasukari cyane cyane ari amasukari yongerwamo hari biriya bice by'amenyo cyangwa hagati y'amenyo hari ahashobora gusigara udusigaswa tw'ibiryo iyo bimaze gusigaramo rero bigahura na twa tunyabuzima dusanzwe twibera mu kanwa ubundi ntacyo dutwaye dufasha mu igogora ry'ibiryo twa tunyabuzima turagenda tukabirya twamara kuzirya tugasohora ibintu twakwita nka acide acide ikababugenda noneho ikababura uko igihe kigenda gishira amenyo akagenda ababuka niko iryinyo rigera rikoroha cyane waburira nk'ikintu gikomeye rigahita riruboka noneho kuri iriya ndwara yindi rero ifata amashinya nayo ibyo ntabwo bisabira ibintu by'amasukari cyangwa iki noneho uzarebe nk'iyo umaze kurya agashira kandi ugacishamo umurwayi akuryinya ubona havuyeho ikintu cyobotse cyererana uko utinda kucyoza nacyo kigenda kivangamo twa tu mikorobe twa tunyabuzima tuba mu kanwa noneho tukegera mu gice cy'aho iryinyo ritereye nawe urumva harihishe tugatangira yamuha side bwaba ukana bwa za mikorobe gatangira kubabaza ishinya noneho akarusho kabyo byo bigenda binumira kuko igihe gishyirwa bigakura n'amakarisomo mu macancwe bikumiramo bigafata cyane urumva rero ko izo ndwara zombi zifitanye isano ijyanye no kubanza koza amenyo neza buri gihe umaze kurya niyo mpamvu twebwe dushishikariza abantu ko aho kugira ngo bazirware bazirinda hakiri kare kuzirinda rero nta kundi ni ukoza amenyo neza buri gihe umaze kurya kandi ugakoresha umuti wabugenewe tuvuge n'ijoro umaze kurya wamara kurya ni wose bya bintu uba ugiye kuryama noneho bifata umwanya wabumbye umunwa amacancwa arimo nta kindi kintu wongera gukoresha umunwa wawe kandi uramara amasaha menshi cyane mu mikorobe akabara umwanya wo uba ukora n'izoside zikibyara ni uvuga ngo uruhare runini rukunda kuba cyane cyane n'ijoro muganga jose wa mariya watubwiraga ku bijyanye n'ubuzima bw'amenyo no mu kanwa twibutse ko dukomeza kwakira ibibazo ikiganiro n'udusanduku amabaruwa makumyabiri na karindwi mirongo cyenda imeri ni muganga ati jimeli akadomo komu muramukeho arakoze ivete kabatesi na muganga jose baganira ejo mu kiganiro c'imvonaimvano tuzoja mu burundi ku kibazo kimaze iminsi giteye impari cerekeye yirukanwa ry'amakinga amataisimoto na zabajaji mu turere tumwe tw'igisagara ca bujumbura ntimuze mutangwe rero muze mwibuke nuko ku munsi w'imana tubasubiramwo ibice bibiri vy'urunanamba bamwumvise muri yindwi kino kiganiro cari gihagarikiwe na Marc niyo nkuru mw'ijime ariko mwumva florentine kwizera ku izina bagenzi bandi twari kumwe muri iyi ndi ndabashimiye mwese abahisemo bibisi gahuza muze muzeme ibihe byiza